byawe komeza komeza inzira watangiye wicikinege wahise moneza Agasane muri kumwe uri kumwe na bwiza na Kenny na Dani kuri Kise yama ndari mutu kacha tana cyane cyane nuko nabwo ari se uyu papa uri kuri jari mena hibi ryo mu bukwe yambaye gote se biete bakiya na kura ndari fata akabdiye yeza mu no no akibye yeza mu bukwe reka gusa Betul juga pasti. Abang kata so dah ni, mahu guru kan? Muzak muzak ni nombor jenis, muzak kau intrim jenis. Tapi so tapi jawab apa? Anjingnya no. Ribu dua puluh enam hari kerja. Yang muri awi ihaman ni. Na hejo rero na Anita na Rusine gitondo cyiza reka natwe dukomeze indi mirimo tushakishe amafaranga ya Minervale z'abana bacu. Arewe. Gakanya. Rusi na na betting na shano na amafaranga yanje ntako nwa butagona. Ngiye nararanye nawe. Oya. Oya, wongawa na ba. Oya. Oya. Ari kuragona. Kugona byo ntago ndi bubihakane pe. Nicho nashaka ndio ndubona ngo kuri Kiss FM ashaka kubagona Jado Jado biramusa Jado oh ha si Justin biri kunza mutwe nibiki okay umeze neza bize neza ibe bintu bitatu bigora abantu benshi kukumenya cyangwa se bibatangaza iba kumenya nkawo eja mbere kuba ntanwa inzoga yego Nuhu ndatanga. Kubana kuwa gana. And kuwa hunda donk. Kuwa murugu. Diego. Aha. What you, nye funny memory now ni muga gana bukao. Kwa jomili primeri kuga kumazi. Hanyuma tujeze yo. Kwa jibank. Bakora mikuza. Wakora shimikuza. Hanyuma. Umetre saraza afate makariso ya atro. Ajana kula samburo maku. Avuga ati akajyama nikikariso ngo nyiriye karisi ninde ni cyo kintu wakuze abantu bagusereza mu bwana ariko ubu ngo wakuze ukabona nyine ntabintu nyine mani rayi sitire kurayi sitire buriye na urakoze cyane